inda yawe yabaye nini, nuko iragenda iba nini rwose, isumba ingano y'umubiri wawe y'igihagararo cyawe, ku buryo uba ubona ikubangamiye. Dore rero uburyo wagabanya iyo nda yawe, nuko ugasubira kuri tayi nziza. Hano ni ku Gisabo 2040 TV, televiziyo ikugezaho inama, impuguro bigufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi, cyane mu kwicungira amagara yawe, ugakomeza ufite amagara mazima, ukagira umubiri rwose uzira umuze. Mu buzima bwacu bwa buri munsi, imibereho myiza ndetse n'ubuzima bwiza buzira umuze biza mu bya mbere biraje inshinga buri wese muri twe. Iyo hari ikitagenze neza mu mubiri wawe, ari byo bita uburwayi, duhora twifuza uko cyahita gikemuka vuba na bwangu. Ibyo tukabicisha mu gushaka abaganga b'inzobere ndetse no gufata imiti itandukanye. Ariko rero kubera ubuzima tubaho, ibyo tujya bitandukanye, akamenyero cyangwa se imyitwarire yacu nayo itandukanye, bishobora gutuma imikorere y'umubiri wacu nayo itandukana, kugeza ubwo usanga abantu bagira impinduka ndetse bigaragarira n'inyuma ku mubiri. Aha niho ushobora gusanga umuntu umwe abyibushye bikabije cyane, cyangwa se afite ibindi bibazo bitandukanye bibangamira ubuzima bwe. Kimwe muri ibyo bibazo ndetse gikunda kwibasira abantu benshi ni ukugira ubunini, ni ukugira ibinure byinshi mu nda bigeraho bitwikira inyama zitandukanye zo mu nda, bigatuma ubona umuntu yarazanye inda rwose ikaza imbere cyane, cyangwa se akanabyibuha mu buryo bukabije. Wabona umuntu mbere yo kubona isura uhita ubona inda yaramutanze imbere. Ibyo ni ibibazo bikomeye cyane bikunze biri kugenda bibaho muri iyi minsi ku bantu ndetse banyuranye kandi batari bakeya, akenshi biterwa n'ibibazo biri mu mubiri w'umuntu. Muri iki kiganiro rero, Igisabo 2040 TV yabateguriye byinshi kuri icyo kibazo, aho turebera hamwe igitera ibyo binure, ingaruka zabyo ndetse n'uko umuntu yabyirinda cyangwa se akabigabanya ntibikomeze kumubangamira. Ugasanga umuntu umurebeye inyuma, ukareba izindi ngingo ze zose afite ku mubiri we, ugasanga niba apima ibiro 100 kubera ubunini afite, ariko wajya kugenzura neza ugasanga icyitwa inda gishobora gutwara 1/2 cy'ibiro byamupimwemo. Icyo ni ikibazo gikomeye ku buryo wowe unteze amatwi nta kwifuriza kubaho muri ubu buzima. Abantu benshi baduteze amatwi baribaza batese kugira ibinure byinshi mu mubiri byaba biterwa n'iki? Turi hano ku bwanyu kugira ngo tubibasobanurire. Icyo usabwa ni gukora subscribe kandi ugatega amatwi kugira ngo nyuma y'iri somo ubashe kwisobanurira icyo ugomba gukora kugira ngo inda nini uyigabanye usubire kuri tayi. Ibinure byinshi mu nda byaba biterwa n'iki? Kugira ibinure byinshi mu nda bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye, inshuti bene data muteze amatwi. Ariko dore impamvu z'ingenzi cyane muri nyinshi zatera ibyo bibazo,
dore z'ingenzi cyane twagukusanirije ni izi zikurikira. Tega amatwi. Gufata ibyo kurya byanyujijwe mu nganda, cyane cyane ibyiganjemo ibitera imbaraga. Ibyinshi muri ibi bikaba bishobora kongera uburozi mu mubiri, amasukari ndetse n'umusemburo witwa cholesterol mu maraso ku bwiganze. Ikindi, intege nkeya zihoraho z'umubiri zituma umubiri udakoresha ibyangombwa byose byavuye mu byo tuba twariye. Ikindi, kutanywa amazi ahagije bigatuma umubiri utabasha gusohora imyanda yose ndetse n'uburozi buba buri mu mubiri, kugira ngo uruhare runini mu kwiyongera kw'ibinure mu mubiri bigabanyuke. Ikindi ni uguhora ukora ibintu bikuvuna mu mutwe, exposition au stress prolongé. Ibi nabyo byatuma ugira inda nini, kandi bidatewe n'ikindi, ahubwo bitewe nuko habayeho kwiyongera kw'ibinure, bikagenda bigatwikira inyama zo mu nda, nuko inda rwose igasohoka, nuko ukubona akajya abona inda mbere yo kubona umuntu. Aka ni akaga gakomeye cyane kandi kari kugwirira abantu benshi muri iyi minsi, muri iki kinyejana turimo. None se ahubwo ni gute mwagabanya ibinure byinshi byo mu nda? Ni gute mwagabanya ibinure byinshi byo mu nda? Ibi binure byinshi byo mu nda byongera cyane ibyago byo kurwara diyabete, umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse n'indwara z'umutima. Mu kurwanya ibi byago, abantu benshi usanga bagerageza gufata amafunguro yihariye, regime, ndetse bagakora imyitozo ngororamubiri, ariko akenshi ugasanga ntacyo bibamarira. Rwose bibamarira. None rero Gisabo 2050 TV twabateguriye ibikwiriye gukorwa kugira ngo ugabanye ibinure mu mubiri wawe, nuko iyo nda rwose yagusagutse ibe igende nka nyombero. Dore uburyo butandukanye umuntu ashobora kugabanyamo ndetse no kwirinda ibinure byo mu nda, aribwo ubu bukurikira. Gukora imyitozo ngororamubiri ituma umubiri wose ukoresha imbaraga zose uba wakuye mu byo kurya, aho kugira ngo zose zikomeze zibike mu mubiri. Kugira ngo iyi myitozo igire umumaro wihuse, ukaba ugirwa inama yo gukoresha iminota 30 nibura buri munsi mu gukora umwe muri iyi myitozo tugiye kubabwira. Hari gukora umwitozo wo koga, ushobora no gukora umwitozo wo kugenda n'amaguru igihe kirekire, ugashobora gutwara igare no kubyina n'izindi siporo zinyuranye, ariko cyane cyane ugakurikiza ihame ry'uko muri iyi myitozo twabwiye hano haruguru ugomba byibura kuyikora mu gihe kitari munsi y'iminota 30 kandi buri munsi. Ikindi ugomba gukora, gufasha imitsi gukora no gukomera, igikorwa gisaba umubiri gutwika imbaraga nyinshi uba wakiriye mu byo kurya, bigatuma ibinure bigabanuka mu mubiri, bityo bikakurinda kwiyongera kw'ibinure mu mubiri, bikaba rero
bigerwaho igihe ukoze imyitozo ikomeye kandi ikomeza imitsi. Ikindi wakora, gufata ifunguro ryuzuye kandi ku gipimo kiri ku rugero. Byaba byiza ribonetsemo nk'ibinyampeke, imboga, imbuto n'ibindi bitagira amavuta menshi, kandi bikanagabanya ibyo kurya byaciye mu nganda. Ikindi wakora, gufata amafunguro yose ariko cyane cyane ibya mu gitondo. Ikindi ukwiriye gukora, kunywa amazi menshi kugira ngo bigufashe ndetse bifashe n'umubiri wawe gusohora imyanda iba yaragiye yinjira mu mubiri wawe, kandi n'indi myinshi. Nk'uko tubizi, ibintu byose bimanza kunyura mu nda, bityo rero hari ibisigara mu nda bigatuma biteza ingaruka mbi zo gutuma ugira ibinure byinshi, kandi ibinure bidafite akamaro rwose. Nuko rero gerageza gukurikiza inama. Umuntu ufite inda nini yakurutse kandi kubangamiye, itagendanye n'igihagararo cyawe ndetse n'ibiro n'ingano n'indeshyo, gerageza iyo nda uyikuzeho. Izi nama uzishyira mu bikorwa bizagufasha ni ukuba umuntu uri kuri taye nziza, inda igende, dore ko inda twasanze ko iyo nda yawe ufite ari intandaro yo kukugezaho ibyago nka za diyabete na za kanseri, ndetse no gutuma umutima ugira ikibazo cy'indwara y'umutima. Hano ni ku Gisabo 24 TV. Gira amahoro n'iterambere.